Ntuzongere kumenyera n'undi munsi. Fuck you wa mujinga, ntuzongere kumenyera n'undi munsi we. Sinde kurengera. Ndekura. Ubu hagize umuntu gusanga bizagenda bite? Ndekura ubundi se wowe wabikoze. Ndekura. Ndekura. Yego. Yego muhi. Buryo. Ndabona kuraho. Ndabona gahunda yo kwihangira umurimo warayinjiyemo neza. Nyine aho kugira ngo twicuruze ejo bundi tuzavemo ibirara n'ibyomanzi tuvemo abashoramari b'ibyamamare. Nahisemo kubirwanya nyine nicururiza imboga n'ibirungo, bya birungo bya sante na tayari n'ibi byo mu nyama. Ndi kubibona ariko ntaho urasitse ibirungo. Wahisemo gucuruza ibirungo. Biba biteka mu nyama biraryoshye ibi ngibi. Zanye nabiza gake gakeya. Hari ikintu mbaza ku masomo twize cyangwa hari ushaka kumwereka njyewe? Sifu. Wanyereka iyo uvuze sifu ufuruka akaboko kawe bati sifu. Yego. Sifu. Wanyereka mudukatanye mbona mukora cyangwa se kurwanisha ikibando niyo wazabonye ikindi gihe ariko ukayingaho ni make. Amakuru muhe. Amakuru ni meza. Siko urankanze pe. Hasi ubundi wari uri mu biki? Nikoye. Yego. Hasi ubundi wari uri mu biki ko mbonye wese wikanga? Hari utuntu nari ndimo hano kuri telefone. Aho uri mucatinga na twana ntujya wibuririza rwose. Twana ariko tuye twana ubuvuga. Ahubwo se reka nkubaze. Nkunda amakuru numva muri quartier niyo. Ngo wafashe umwana ku ngufu uramuhohotera, uramubabaza ku byo no kugenda byari byabaye ikibazo. Ayo se wayakuye he? Uhuye mwana se? Kare. So nukumbeshyera nukumparabika muri uyu mudugudu ibyabo amagambo yabo urayazi. Ariko giti aho ntabwo ari wa mukobwa numvise arira ije naguhamagaraga kuri telefone ukampinjarika ngo ntawe ngo nta kibazo. Reka rwose nta kigize kibaho icyo gihe rwose nta kintu cyabayeho rwose. Reka. Umva giti nkurikije uko nkuzi ibyo bavuga nibyo ntabwo bakubeshyera ahubwo urajya uri menge. Dore leta yarabahagurukiye abantu nkamwe mugenda mwangiza utwana dutoya bazagukanyaga. Abo se amakuru marava he iko babambeshyera? Reka nigendere ariko witonde ibyo birakureba. Ngo bazamfunga ibyo birabareba ariko ubundi harabo njya kuzana iwabo mva ni iwabo ntibanyisangira mu rugo. Ikaze kabo. Hoya ndi gukora homework. Homework y'ikizi? Ya math. Ko mbona wambaye neza ra. So bireba se. Wagira uri ba bana baririmba mu ndirimbo ya Nicki Minaj. Cyane rwose. So bireba se. Kandi nanjye nzi kuririmba. Ndumva mfite inzozi zo kuzaba umuririmbyi mwiza. Uzi kuririmba? Cyane. Naririmba se numva. When I am down, I know my songs will lead. When troubles come and my heart burden be. When I am still and when healing and tired, until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountain. You raise me up to walk on stormy sea. Hari ikibazo sinyugakije aho ngaho? Uzi kuririmba. Ahubwo mva mubwiye n'iyindi. Kuraje rwose. Mbabariza umutima numva nasa nyakaba byose nari mfite utansigiye n'amahoro y'umutima. Baby, please promise me, baby. Hey, please promise me, baby. Simbizi. Uzi kuririmba pe. Sha kuraje rwose, nanjye ndumva mfite icyifuzo cyo kuzaba umukinnyi wa filime kazi nka Anna Country. None se wabaga he? Shana kimba ndi mu rugo wowe warabuze. Ako hari amakuru ndimo kumva hanze aha ngaha. Nari narakubuze ngo nkubaze. Ibiki se tiri? Wowe na Muhigi uraje iwanyu brother wawe adahari. Kugira uko mwigira. Ari nasubiza amaso inyuma nkuko ukuntu wambwiye ukuntu yakubwiye ngo uze umusure kanga. Oya Muhigi yarahaje kuhaza mu rugo bwo, ariko nta cyabaye pe. Ariko njyewe ndibaza ukuntu nabuka cya gihe wambwiye ngo yaragusabye ngo ujye kumusura urabyanga. None se ni gute wamucaga amazi akaza ukamwakira? Fani ubwo ntiwasanga harimo wasanga si iki? Nimba utemebye nkubwira bifata uko ubishaka. Kanigende. Ni byiza. Mbese ugiye kugura cya kibosi cyawe nk'uko wabyemeje gikuremo amafaranga? Wapisha, ahubwo nijoro naryamye nk'ibisanzwe nyine. Bigeze nijoro mbona umuntu wambaye ikanzu y'umweru araza arambwira ngo mve mu byo nibwira amazi atararenga inkombe. Nyine yaje ansanga agiye kunkoraho mpita nshidukira hejuru, numva ngize ubwoba cyane. Nkurikije n'ibintu mumbwira numva ndushijeho kugira ubwoba. Noella, urumva atari marayika Imana yohereje ngo akuburire, bivuge ko utavuye mu byo urimo wazaviramo n'ibibazo bikomeye cyane. Bana nyine nanjye ntabwo mbizi, gusa ngiye kwisubiraho. Nanjye sinzi ahubwo uzanyigishe gutunganya imisatsi ndebe ko nabona amafaranga asukuye. Sinubira byo uvuga ni ukuri, buri ibintu byo kwigira serekwini wabivuyemo. Nyine nabiretse sha, ahubwo uzanyigishe gutunganya imisatsi ndebe ko nabona amafaranga asukuye. Noella, kuko wabiretse? Sha nabiretse. Nimba wabiretse ni ukuri Noella, ntabwo nabyumva Noella. Ni ukuri nimba wabiretse uzaze nkwigishe buri kimwe cyose ushaka nzakikwigisha, ni ukuri Noella. Nabiretse. Ahubwo nyine ngaha shabaye, ni ukuri uzaze nkwigishe. Tuzi ko mwagiye ku ishuri mugakuraho ya misatsi yanyu miremire. Neza neza mwarahindutse ntawapfa kubamenya pe. Ziko ariko rero buriya wowe ufite umutwe mwiza Karodineri karakubera mbese ntarebe urebye tu. Wapi mani ni igikabyo kabisa. Karakubera ni ukuri kw'Imana buriya rero. Wapi? Ni ukuri kw'Imana rwose ufite umutwe mwiza mbega. Umuntu buriya yakureba. Banza wumve ibyo akubwira nyine turasubira buriya ntarebe. Sibyo se? Nabigerayo. Teta ibyo babigisha mu ishuri uzi ko abakobwa b'iki gihe mwataye umuco neza neza, aho kuba uri mu rugo ukora imirimo yo mu rugo ntabwo uraje mu gakungu mu muhanda na kariya gahungu katazi no gusokoza umusatsi, none kariya gahungu kazakugeza kuki? Ariko ubundi kuki mbuza kuganira n'abandi bana? Umfuhira kubera iki kutazanyirongorera? Kandi wa mukobwa ushira isoni nkubu ukuntu ubumbwiye, ubwo se ubundi urangiye gute? Uzajya usubire n'iwanyu hinga ejo batazagutera hinga kuva mu ngi wayigutera, dore ko abagabo twaguwe. Undi se ejo bundi ntari watangiye kunkorakora, iyo nkwemera ntabwo wari kuyintera. Aho ntimunyumvira sha, reka nda nigendere udatuma nkora n'amabara.